Musiyurugo yagiragite yaryagihene nyitera igufwa irarimira nyitera irarikata ngaho iyo ngaho ngaho ngayewe misiwe ngayifasha baradute rwana ngatuyifata cya ngaho ngaho iyo ngaho ngaho wayibonye ute musi y'urugo yagiraga ite yaryaga ihene itera igufwa irarimira itera icumu irarikata ngaho ngaho iyo ngaho ngaho umbikire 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 wa mbere wagenze neza siporo twabyutse kare tujya kujoginga ku muhanda turaza dukora stretching byari bimeze neza cyane twishimye siporo ntabwo yaturuhije nk'aho nyine ari siporo twayikoze twishimye imyitozo idufasha byinshi nko kugira ngo umunsi wacu ugende neza wumva hari nk'ahantu utaruhutse neza ku mubiri ariko iyo ubyutse ugakora siporo mu gitondo ibintu byose bigenda neza ukora n'akazi wumva uri ufite imbaraga imyitozo yagenze neza kandi burya mu buzima siporo ni ikintu cyiza urugero gituma blood circulation ibaho kandi ikaba very easily and fast dufite n'umuyobozi mwiza yadutoje ibintu byiza bishimishije bitwubaka kandi natwe tuzigisha bagenzi bacu bari mu rugo batazi akamaro ka siporo